Urumudamazi rawibabara, urumudamazi rawibabara, wibabaza Imana yakwiremeye, urumudamazira. Yehe wibabaza Imana Mudamazera, bagera mwese mwaramutse, abaremeri mwaramutse, mwibabaza Imana yabiremeye, urumudamazira. Yehe wibabaza Imana urumudamazera, nzagukamira inshyushyu yo mu museke, nzagukamira inshyushyu yo mu museke, ngwejo utarwara ubwo rugasesa urumeza, urumudamazera. Yehe wibabaza Imana urumudamazera, nzagukamira inshyushyu yo mu museke, Yabuze igitaramo cy'icyo bari impugurwa, kandi tuba tubikumbuye, kandi ni umuco wacu uturage twese. Dukomeze tujye mu ibindi by'iwacu, kandi aka niko karanga kacu, ntitugatakaze. Wibabaza Imana nzakugurira umutwaro uteruza inkono, udaca mu biganza umubiri ukihina, mudamazera. Yehe wibabaza Imana urumudamazera, nzakugurira ishu kandi uburingiti, nzakugurira ishu kandi uburingiti, nugera ku gitanda usange matera, urumudamazera. Yehe wibabaza Imana urumudamazera, zakugurira imbundu ushyire ku rutugu, zakugurira imbundu shyire ku rutugu, nuhura na duyu zamumena umutwe, urumudamazira. Yehe wibabaza Imana yakwiremeye, urumudamazira. Muramwamfura mwe dutaramye, burya mbanje kubasuhuza, Imana ibaha umugisha. Burya abagara ni beza ngenda bakunda, kandi batanze umugeni neza, ikindi bamutanze batabahuguje, ngewe mbakomeye amashyi. N'abaremeri ni beza ngenda bakunda, kuko bakunze umuryango wacu, n'ikimenyi bajyanye umukobwa wacu, nanone mbakomeye amashyi. Ndavuga inkusi ndikamatindi, burya ni inkusi nka Rutaganzwa, mutazarambirwa yaraziremye. Izacu ni akazi ka muntu, ntabwo ari insimbano n'imbata, burya twaziherewe na Ruyonga. Izacu zirimo ingorore zikama rwigema y'ikibinda, burya irarihengeka zigahirika, yarihengura zigataha. Zikabamo yitwa Rukataza, ntabwo igibondi imbere y'imboneza, cyangwa rugema imbaraga sindamutsa zanza abagambanyi. Zikabamo imfura ikwiye na Rutabengwa, ndababwira izina ry'imanzi, kandi imanzi nka za Kadiburo, burya zabyirukanye n'ingabe, ndetse n'impeta za Sebakanyamihana. Mbonye zibangikanye n'imboneza, nanjye ndabirinduka ndazishinga. Nigaze niyicarira iwacu nazandurutse zihurura yewe nazanduruye zihurura zihindukira zikunamye umutasi yabira hakurya y'agasasa abagabo nibuka kuzishyenga Rwigama yiriwe mu mugina itaha amahembe yabaye ibimuri maze itanu ubwijute n'uburanga ndetse n'impundu n'umuvumero mbirinduka nyita ruranga amazi ni murya mpete ya cyumu ufite uburanga umutasi yabira hakurya y'agasasa hari kwa Serutari umubanda nanjye nibuka kuzishyenga hari umuntu wigeze kumbwira atese yewe mwana uturutse hehe nanjye nanga kwihisha ndigaragaza burya ndi umutare nkashyamba nkaba n'umuteye inkaruke babigwi ariko ndi umugera nkakanyove kandi ndi umukatsa nkakamo ndi n'umuhumuro nka rubereti ndi umusinga nka rwakadigi kandi ndi umutaganya utavutsa kaba n'umukumba muri Nyarugina ndi n'umwega nka rwamajonge kaba n'umwene yuhi nka rumiya kandi ndi umuhanga wo kwa Nyarubise kaba n'umuhango musanga udasaba abandi ariko ndi umucuranyapire nkoma ibirindiro bya Muhashyi niyicarira iwacu mbona urubumburi zirashotse ntirwige mubereye inyana yawe mbese nkwano wampararutswe ryari takabihuta wampaye ingeri ya ruziga burya ntabwo nigeze nguhararukwa ahubwo nguhaye ishozamihigo nibwo zanyoye amasoko gatari turutse songa nyanguranya n'ibimasa mutwinkuge ndahaziga mutwabayanda nduca haruguru cyatumye niruha mu ninda burya niyarukeza mpeta na ruganwa na rudashikirwa ya cyubahiro na yavutse itagira amakemwa muturaza inyoye ari mu gitondo karambo za inyoye inyana zitashye umuseke utambitse za kimitavu zirokwa bidumurindwa ziciya rwakuba kwa haba inshuti kandi ari kwa haba inshuti umutari hahandi buzera yajyaga ashyenga kabana na bushuri wa Gasherero icyo gihe ninira ari umwana naho mwemera ari urugango nakura ninira zanduriye ngo nazihindukize zitahe zone uturayi two mu rushiye nkaba nakekaga injumbure nirutse njya gutesha mbona haje umwana wa nyina wundi maze musanga musaba imbabazi tuva mwana wa nyina wundi ureke nzambutsa akagashanga isugi idasaya nkagira gisida maze kuzambutsa ko gashanga nsasinda yanjye ingeri irajwara imurebege itsura rudakiranirwa rwemwe murebera mu rutandi mbonye imvura iguye ijimije murahu burya nkuburanije impagarike paka zitewe na rubyirukana mitingi nyibwirijwe na ruhigwa keta nyibwiwe n'ingumba migo maze icyo gihe sebage nambi imboneza kankwibwirire gakubanza mwene mama dukurikirana kera muri Zayire yewe nari umwana muto nk'ibyiruka ndi kumwe na Rwigema nantegereje maze nonke nkangira amaboko maze mu kaka nyina wa data angira inkundwa akazi mu bibondo yagiye kumbi nkarancamatira burya yampaye ibinyana bibiri yambaye ingomba mihigo n'indekwe indekwe irankundiri ibigihinza mukijya yimi imvura igahinda mugabo mama imaze kuduhina nari mfite byinshi byo kubabwira. N'ubwinganzira kunkiringita ni byiza ko twubahiriza tayimu burya n'umuryango uradutegereje. Ndaje kwigereza intwari basharikisha rutitarika intambara nk'abatagira kerero zo komerwa nakomerwa nkondirwa ibikino. Isera rya mwene maremba narirwa mu bigiro rya nyama kwintabazi bayimpererwa mayina kuri kibungira mangikanyene kivone bunye mvungero kintwari rusezera ngabo. Mu rugerero sinahagereye ubusa nahagereye ndatwa muri umuna w'uruyenzi. Mbeshya muzabaze munyasengo rutabagisha burya niba mukomojeho namukomeye. Burya nzobe yera yabyaye umugabo. Nawe ndamukunda yabyaye umugabo. Akira mugabo. Yego inkazari. Ikasoza ubutumwa. Sinshidikanya ndingeze ndishimbunda kuvugiza nkaruje kota gukeba nindikora abafozi gese murego sinimirwa. Burya rugamba sindabanirwa inyuma kandi abarindi imihigo ndahari burya nigikorere cy'ubukondo. Ndaje rudatatera abagara rutabira bukati mpamuro marunyoni n'abagara n'abagenge ntibangize imbabe burya nizihiye bagaruka imanzi yo mu bataganye. Ndaje rudakenga bavuga impigoroke mamuze batijana inkubirakajwe n'induru. Burya ndi umucoro nyapire nkome birindiro bya mo ngase nihakanaga burya n'umuturi kabene imbanzi ya se wabujake akira mubyeyi. Wihorere noya guteranya munini hasi ujya ubanza nyamuraza dore mu gituza mushyire mu majwi no mu biganza mushyire mu mashyi burya igikwiye gikaminka naho ikidakwiye kiraziguba umva nyamunini.